afite ubushobozi bwo kugera kure cyane ari mu kirere kuko afite ubushobozi bwo gukora urugendo rwa metero imwe none hagahita gwa ahantu runaka ari nayo mpamvu kwanduzanya hagati y'abantu gushoboka gusa iyo begeranye igihe ntarengwa iyi virusi ishobora kumara ahantu runaka ntikiramenyekana kugeza ubu kubera iyi mpamvu dusabwa koza kenshi gashoboka ahantu ukeka ko hakoze umuntu wanduye coronavirus intoki zishobora gukora ahantu henshi hagiye iyi virusi kubera iyi mpamvu ugomba kwirinda kwikora mu maso ku zuru cyangwa ku munwa kubera ko intoki wakoresheje ahantu hari iyi virusi zahita zikwanduza igihe ugiye gukorora cyangwa kwitsamura pfuka umunwa wawe n'izuru ukoresheje ukwaha kwawe cyangwa ukoresha agatambaro gasukuye igihe urangije gukoresha aka gatambaro kajugunya ahantu habugenewe ubundi buryo bwizewe bwo kwirinda kwandura coronavirus ni ugukaraba intoki kenshi gashoboka ukoresheje umuti wica udukoko wabugenewe cyangwa ugakoresha amazi meza n'isabune kuko byica ya virusi igihe yaba iri mu biganza byawe gira ubuzima bwiza kandi wirinde ikwirakwira rya coronavirus ubutumwa bwashyizwe mu rurimi rw'amarenga nyarwanda n'umuryango nyarwanda w'abafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga ubufatanye na twongeye kubaha ikaze mu kiganiro zawe ya twese turacyari mu marushanwa y'urubyiruko ruhatanira kuba indashyikirwa mu ntara y'iburasirazuba turi mu karere ka Bugesera umukobwa tugiye kuganira niwe mukobwa wa gatatu mu marushanwa y'urubyiruko akorera ubuhinzi bwe mu murenge wa Gashora mu mudugudu wa Kivugiza akagari ka Biryogo afite imyaka 24 amaze imyaka 5 mu buhinzi ubuhinzi bwe abukesha byinshi kuko yiguriyemo ubutaka bwa hektari imwe n'igice mu Kirebe yewe akaba avuga ko umutungo we wose ungana na miliyoni 35 reka tumuhe umwanya nawe atubwire byinshi ku buhinzi bwe Sereka tuwe ikaze mu kiganiro cyacu kiganiro ni zahabu ya twese by'umwihariko tubibutsa ko tukiri mu marushanwa y'urubyiruko n'urubyiruko ruhatanira kuba indashyikirwa mu ntara yose y'Uburasirazuba reka tubabwire ngo turi mu karere ka Bugesera turi mu murenge wa Gashora tugiye kuganira n'umwana w'umukobwa umukobwa ukiri muto ufite imyaka mike ariko wamaze kwiteza imbere mu bintu byinshi reka rero tubabwire ngo kuri uno munsi turacyari mu buhinzi bw'urusenda nk'uko ejo n'ubundi mwabibonye ko twagiye mu buhinzi bw'urusenda ariko kuri uno munsi nabwo tugarutse mu buhinzi bw'urusenda wasanga nyamara urusenda rurimo iki rurimo akarusho karwo ari nayo mpamvu abantu bakomeza kuruyoboka ari benshi rero reka tubibutse ko aya ni amarushanwa ateguwe na BTN TV kufatanya na Inside Magazine ndetse n'intara y'Iburasirazuba aho dushimira cyane intara y'Iburasirazuba iyo yafashe iya mbere ikavuga iti reka dufashe urubyiruko rwacu urubyiruko rw'abanyarwanda urubyiruko rw'abasore n'inkumi rubashe kwinjira mu buhinzi ndetse n'ubworozi aho nabo ubwabo twumva ko koko ari abantu bamaze gufata iya mbere kuvuga ngo bateze imbere u Rwanda bateze imbere abanyarwanda bateze imbere igihugu cyabo ndetse muri rusange reka rero tukubwire ngo tuba turi kumwe kandi na Snacks za Didos ni snacks nziza cyane ushobora gukoresha ukarya ukumva kumerewe neza ugafujyara rubundo wajyana nawe uri kuri tero ukumva ko kubera ko wariye Didos mu gitondo ukumva ko nawe ubwawe wagira gutse wakumva ko utuje reka nkubwire ngo impamvu mubona rwose nawe mfite umwuka muri kano kanya nuko buriya mu gitondo manaje nihekenera kuri utwo du snacks kugira ngo numve ko nanjye ubwanjye najya ku kazi meze fresh Yusuf bana bagenda ari kuri kamera nawe buriya hari rwose barimo kugenda akocagura utwo du snacks kugira ngo nawe abagaragarize ko buriya impamvu agahuke gahora kanyira nuko kubera ko yitabaza snacks za Didos reka rero nkubwire ngo muri aya marushanwa kandi tuba turi kumwe na Magaze Sport Class Magaze Sport Class ni magaze igwa ibikoresho by'ubu bya sport ibikoresho byiza cyane ikwambika igufasha kuba wakora sport mu buzima bwawe bwa buri munsi ha handi wambara ukiyambara udusprese twiza ukiyambara ka jeans keza ukiyambara na jeans wapi training nziza cyane kuburyo nawe ubwawe uvuga uti koko nubwo ndi umuhinzi Nimugoro wa saa 11 mvuye mu murima ndakuramo boots hanyuma nanye nje muri sport baguha umugozi wo gusimbuka ukora ama push up ugende ubashe kufata punching bag ugende baguhereze amapuri yo gusunika urumva ko rero Magaze Sport Class irahari kugira ngo nawe nk'urubyiruko rukora ubuhinzi by'umwihariko nawe igufashe ubashe gukora ubuhinzi bwiza cyane ufite ubuzima buzira umuze reka nkubwire ngo tuba turi kumwe kandi na World Relief ni umuryango utegamiye kuri leta
ONG by'umwihariko nayo bavuze tereka dufatanye na BTN TV turushaho kugenda dutera inkunga cyangwa se turushaho kugenda dufatanya mu kugira ngo tubashe kuzamura urubyiruko rwo mu ntara y'Uburasirazuba niho twatangiriye ariko tubabwira ngo namwe bahandi tuzaza mu gihe gito cyane turaba twahasesekaye mu majyaruguru mutwitegure amajyepfo burengerazuba mwese tuzaza reka mubwire ngo kandi tuba turi kumwe na Riafu ni ihuriro ry'urubyiruko rukora ubuhinzi mu Rwanda tukubwira ngo nimba ukeneye ubujyanama begere Riafu irahagarariwe ku karere Riafu hari no ku murenge umenya hari simbiza ariko reka mubwire ngo Riafu irahari kugira ngo igufashe wowe rubyiruko niba ushaka kwinjira mu buhinzi nta handi wagana uretse muri Riafu reka rero noneho mu kanya gato dutembere cyane ngende negera umukobwa mushiki wacu aho agiye kugenda atuganiriza byinshi bigiye bitandukanye ndetse nawe atubwira ni gute yatangiye ubuhinzi bwe ni gute yumva ko ubuhinzi bwe nawe bwamuryoye nka zahabu ikirombe cye kikamubera urusenda muri rusange Jacky uraho muraho amakuru yawe nene gerageze uvuge nk'umuhinzi rego wari naje mesa reka rwose nanye ngo heke yankukurire wakakantu kabika mu mfuka mhm Jacky turagusuye tugusuye mu murima wawe rwose biranagaragara ko akagofero wamba ariko ni keza naka bahinzi naborozi kameze nka kakandi kababagaho mu mutara baba bafite inka nyinshi Yes ni kiganiro cyacu na marushanwa ariko mu marushanwa yacu cyangwa se mu kiganiro cyacu turatebya turaganira kugira ngo nurundi rubyiruko rwumve ko nta ntambara irimo kandi nta ntambara yagutera ubwoba Okay Jacky turakwakiriye mu kiganiro cyacu bundi amazina yose ninde Nitwa Mahoro Jacky Mahoro Jacky rero none woreka tuguhereza umwanya uje gutangira utubwira ese Mahoro Jacky ni muntu ki nuwahehe muri rusange uraduha urugendo rw'ubuzima bwawe kugira ngo tubashe kunone kuza kureba ese none Mahoro Jacky ni gute yaje kugera ku buhinzi bwe akorera hano mu murenge wa Gashora nkuko nabivuze nitwa Mahoro Jacky murugo ni Nyagatare Karangazi niho mvuka yego hanyuma nkorera hano mu karere ka Bugesera nkora ubuhinzi nkuko mubibona bimazemo igihe kingana n'imyaka 5 nta imbogamizi izo ntabwo zijya zigibura ariko kandi nanone ugira uko zihanduringa kurwana nazo ukagenda ukomeza ugerageza njya kuza mu buhinzi ndabikunda numva aricyo kintu nkunda ku mutima wanjye cyane nigihe bitakunze numva imbere bizakunda ntago njya ncika intege kuko ndabikunda cyane akazi ntago kakiboneka akazi ntago kakiboneka cyane hanyuma ariko ubona ni impamvu y'akazi kubera ko ahubwo usigaye utanga akazi nyine ndavuga ku ntangira zanjye nabonaga akazi katarimo kuboneka narangiza nkavuga ni uko bimeze kose reka ntangira ubuzima natangiye mpinga ku gice cya hektari ariko ubushyitse kuri hektari 6 yego gice cya hektari n'ubundi wagitangiriye ahangaha nagitangiriye ni muri uyu murenge ariko nahitwa Kagomasi Noneho Jacky banze duhereze mu buzima bwawe buceya kugira ngo nabandi badukurikiye yabo urubyiruko yabo basaza bumve ko buryo ari ahantu umuntu ashobora guhera umwana w'umukobwa ukiri ku myaka mike yawe byibuze bumve ko buva kare wabaye hute wize ute mbega ubuzima buceya ntiwinjire mu buzima bwawe ni deep ariko byibuze abantu bamenye uburyo ki Jacky wariwe muri rusange no kuvuga mu buzima busanzwe nize mu Mutara musheri Kwa boni. Wona soreje segondere. Urumva ko boni nanye ndamuzi. No kuvuga je ntago nize ubuhinzi ariko nicyo kintu nkunda mu buzima bwanje. Nicyo kintu numva nshiraho umutima, numva nashoramo amafaranga ntashora mu bucuruzi, nicyo kintu kimba mu mutwe. Rero mu bintu byo kwiga byo umuntu aba yarize mu buzima wenda butari bwiza. Ibwo buzima rero butari bwiza buriya nibwo tube tugira ngo tugendereho kugira ngo na wa wundi uri hariya mu cyaro arega ujya gukira ujya gutera uburezi arabwibanza siko bavuga kandi n'ujya gukira indwara arayirata kuba rero waba waraciye mu buzima bubi ukabusangiza abandi uyu munsi Jacky akaba atandukanye nicyo cyatuma byibuze na wa wundi wicaye hariya waba umeze ufite ubuzima nk'ubwawe muri icyo gihe ashobora kugendera akavuga ati ah nanjye ari kurabizi nta mpamvu yo kwiheba reka nkura amaboko mu mufuka ntere ikirenge mu cya Jacky nanjye nkore mu kwiga kwanjye nahuye n'imbogamizi nyinshi ndiga aha ndi wajyaga ku ishuri utwaye school fees ari igice ukagenda ariko ukajyayo
hanyuma abana kwirukana ukamenya kuri butahe ukagenda utwaye wenda n'ibikoresho bituzuye twiga muri ubwo buzima ariko turiga turarangiza tugeraho tugeze ubu ngubu hahandi ubuvuga ngo uko bimeze uko ariko kose umubyeyi wanjye nimara kugira ahantu ngera ntagazongera kureba inyuma cyangwa se ntabwo murumuna wanjye azamurushye n'ubuzima twizemo rero n'ubuzima butoroshye ababyeyi bacu ntabwo bari bafite ibya mirenge niko navuga bari bafite utuntu dukeya turaho ngaho dufatika twatuma tuticara imitungo mikeya reka tureka kutwita utuntu bari bafite imitungo bari bafite imitungo mikeya kandi twari turi abana benshi twari turabana mutara ntago bajya bisondeka kuboneza urubyaro bije vuba twe twaravutse ngira ngo nibwo nabivuga rero twavutse turi benshi turabana 9 kandi bose yagombaga kubigisha papa akageza ku rwego buri muntu nyine ari butangire kwitangirira niko ubwo nabivuga rero twese iyo yajyaga kutugabanya amafaranga niyo yajyaga gufata niyo yafataga miliyoni yagurishije inka zingahe twese wasangaga atadukwiriye kuko twari benshi kandi twese twiga ku bigo tugomba kuriha rero twiga mu buzima bugoranye ariko aho twasoreje kubera ko mu rugo nabahinzi numvaga papa kubera yuko ibintu byinshi yabikuraga mu buhinzi nakuze aricyo kintu shyizeho umutima nkabona amafaranga kuro mu buhinzi akenshi niyo mafaranga amufasha mu kutubeshaho mu kuduhahira kutwambika ibintu byose rero nkavuga ngo focus yange izajya mu guhinga kuko ari byo nakuze mboni iwacu yego hanyuma Jacky uduhaye ubuzima bwawe butoye noneho ni iki kintu cyatumye ahantu haturutse umuhamagaro wo kumva ko noneho waruvuze ko nyine kubera ko wagendeye ku buhinzi bw'iwanyu ariko noneho nkawe nka Jacky ni hehe havuye umutima wo kuvuga ngo reka nje mu buhinzi by'umwihariko natangiye nkorera abandi ngore nangira nkorera umuntu wahingaga iriya miteja y'amashaza yego twayihingaga ibyumba dutangiye tumukorera kandi bavuze ko utize ubuhinzi ntabwo urabyizi ariko nakoranaga na agoronome bitaga Rosari Rosari we yari yarabyize yaragiye no muri Isiraheli hanyuma nkimara kubona ako kazi nkabona na Rosari naravuze ngo nzamukuraho umusaruro uzamfasha kubaho kuko yari yarabyize byose abizi kandi nanjye nkunda ubuhinzi hanyuma mu kujya gukorera uwo muntu cyane focus yanjye ntabwo yari iri mu kumukorera yari iri mu kumenya Rosari ibyo afite ni ibiki nanjye mbigire yego nicyo kintu cyane cyane cyamotive hanyuma bituma Rosari ibyo namukuyeho nibyo ndimo kwa prying hano yego bivuze ngo bwa bwenge warahuye nibwo nawe ubwawe ubu ngubu urimo kugenda waprika noneho reka noneho twinjire mu kiganiro cyacu nyirizina umaze kutubwira uburyo kiwinjiye mu buhinzi watangiriye kuri hektari imwe arise wumva igishoro watangije muri buno buhinzi bwawe cyarangahe kugira ngo twumve aho Jacky yatangiriye natangiriye kuri miliyoni 4 miliyoni 4 yego ntangira mpinga ku gice cya hektari hanyuma ndimo ndagisarura nkuramo miliyoni 11 yego ko nyagasani mwe mwese mudukurikiye tubibutsa ko tukiri mu kiganiro cyacu kiganiro ni zahabu ya twese tubibutsa ko ikiganiro cyacu ni ikiganiro kirimo gutambukamo amarushanwa y'urubyiruko ruhatanira kuba indashyikirwa mu ntara yose y'uburasirazuba turimo kuganira na Jacky aho kuri ubu ngubu arimo kutubwira byibuze uko yagiye atangira ubuhinzi bwawo aho ageze yaramaze kutubwira uko yinjiye mu buhinzi noneho icyari kintunguye n'uburyo ki yabanje gushora miliyoni 4 mu buhinzi bwe ariko none wagahita asarura miliyoni 11 Jacky biragoye guhita umuntu yumva ngo umusaruro ungana gutya umuntu guhita wugeraho ndagira ngo ubanze umbwire none urugendo ruto ruto rw'uburyo wishimye ukibona izo miliyoni 11 kandi washoye miliyoni 4 nk'umwana w'umukobwa rwose numva njye kuri njye ni ibintu biri excited ntabwo ari ibintu byumvikana cyane kwa nahinze kuri gice cya hektari nk'uko nabibabwiye hanyuma urusenda icyo gihe rwari rudahari hari harahinze abantu bakeya cyari igihe cy'izuba dusarura icyo gihe abantu benshi batasaruye ikiro kiri ku 180,000 iyo wakuraga moto nimwe watahanaga miliyoni 1,800,000 rero
icyo gihe bigenda bidufasha gutyo ni ukuvuga ngo nagize amahirwe kuko abandi icyo gihe batahinze nta yandi mahirwe yararimo ateye ubwoba cyangwa se kuba narashyizemo amafumbire menshi abandi batajya bashyiramo nta kindi ahubwo nuko nagize igihe cyambereye cyiza yego hanyuma wowe wabyakiriye ute muri wowe kumva umusaruro ukuye mu ngara gute ibyo bintu kunsubiza inyuma biratuma ngira emosiyo nyi yafata ntago niyumvishaga ko ari ayanjye ariko nahereye ku icyo gihe naguraho noneho nuzuza hektari ndahinga chika ni ukuvuga ngo ayo nakuye muri iyo hektari yindi na niyo ashikije aho ngejeje ubu ngubu wenda none dusubiye inyuma gatoya nakwibaza izo miliyoni enye zari zavuye ni ukuvuga izo miliyoni enye kwa kundi nagiye nkora nagiye savinga hanyuma n'umuryango uranyongerera n'umuryango urakongera yego ya wagiye usavinga ni gake umwana w'umukobwa atarebera mu gakweto gashingaraye cyangwa se ngo arebere mu musatsi akavuga ngo reka nsavinge ni byiza cyane reka noneho turebe ese noneho Jacky ikoranabuhanga wabukoresha mu rwego rwo kugira ngo umusaruro wawe wiyongere ryaba riri noneho ndagira ngo dukomeze ikiganiro cyacu ni zahabu ya twese watubwiye uburyo ki wagiye utangira urugendo rw'ubuzima bwawe uburyo ababyeyi bajya umwajyaga ku ishuri bimeze nabi ariko noneho ukaza kugira umutima ukugarura muki muri mu buhinzi mu mwuga w'ubuhinzi ndagira ngo tubashe kumenya umuntu dukurikiye kuri televiziyo abashe kumenya ngo Jacky yatangiriye kuki ageza hangaha yaraturutse hehe Jacky wowe ubundi amafaranga watangiriyeho mu buzima bwawe wumva ubundi uhembwa bwa mbere wahembwa gangahe wa saving gangahe kugira ngo byibuze twumve koko umurongo Jacky yagendeyemo ajya kugeraho ageze uyu munsi natangiye nkuko nabibabwiye nkorera ibyumba natangiye mpembwa amafaranga 100,000 ijana nubwo ari make ariko buryo ijana ariko twakodeshaga inzu twararyaga ubwo na Rosary nyine ni nkayo yahembwaga hanyuma tukafatanya kubaho tukishyura inzu amafaranga byibuze nasemvingaga numvaga ashaka kuzashyika ku buhinzi bwanjye ntakorera undi muntu hanyuma nkasevinga amafaranga nkakoresha 50,000 mu kubaho no kugira hanyuma 50,000 yindi nkayisevinga yego hanyuma nyine uti 50,000 yindi ukayisevinga waje gusevinga wakoze imyaka ingana iki kugira ngo ugere ku gishoro cyawe cy'ubuhinzi wari wihayemo target urabona ukugenda ukorera muri karitsiye ugenda umenyana n'abandi bantu haje kuza undi mushoramari nawe aje gushora muri ibyo hanyuma nawe turamukorera no kuvuga ubwo urumva icyo mwahingaga ibiki twahingaga imiteja y'amashaza yego hanyuma icyo gihe umushahara warikubye noneho ntangira gusevinga yisumbuyeho noneho kwaguse urumva mu kubaho ko hakomeje nkoresha 50,000 ariko byibuza ntangira gusevinga 150,000 na hahandi bampembaga 100 yego noneho Jacky ikoranabuhanga twongere twinjire ku ikoranabuhanga ukoresha kuri ubu ngubu kugira ngo umusaruro wawe ubashe kugira ngo tubashe kuzamuka wari wageze ubwo utubwira uti miliyoni enye nizo natangiriye ubwo ni kwa gusevinga kwawe ye gusarura miliyoni 11 ikoranabuhanga ukoresha mu buhinzi bwawe ni iri ikoranabuhanga nkoresha nuhiza moteri moteri ya mazutu ni ukuvuga ngo niyo sisiteme nuhiza shyiraho amatiyo nk'uko mubibona hariya amatiyo nkayacomekaho umupira niyo sisiteme ya moteri nkoresha hanyuma noneho reka twongere uburyo bwo gusasira ibyo ndabona mutera nk'uko mutera ibishyimbo se cyangwa oya ni ukuvuga ahubwo ubwo twabifata mu buryo bw'ibigori kuko ducukura imyobo hanyuma tugashyiramo ifumbire tukaza gushyiramo urusenda ariko tubanza gukora pepenyeri yego ibyo bita ngo ni ukurepika yego aha reka nibutse ko tukiri mu kiganiro cyacu kiganiro ni zahabu ya twese Jacky muri rusange ndashaka kwibariza ubona uno mushinga wawe uruhare rwawo mu guca ubushomeri yaba muri Bugesera yaba mu karere ka Bugesera na hano muri Gashora gukorera ubuhinzi bwawe waciye ubushomeri gute mu guca ubushomeri numva ari ibintu nshyikaho nkumva biri surprise kuri jyewe kuko aho natangiriye mwahumvishe ariko navuga ngo niba hari ikintu wabyitayeho niyo wahinga umuringoti umwe
wabyitayeho ubuhinzi ni ikintu kiguteza imbere rero mu guca ubushomeri navuga no gukura amaboko mu mifuka ukumva ko ibintu byose bishoboka uka nk'ubu makiyaje sinyiheruka ariko suko ntari proud yabyo iyo ngi nukuvuga iyo ndi mu kazi nsana ko iyo ngiye ahantu nsanaho hanyuma abakozi ukoresha kugeza ubu ngubu ukoresha abakozi bangani nkoresha abakozi 9 abakozi 9 bose bari permanent cyangwa ni nyakabyizi oya ni ku kwezi hanyuma yo wenda abona nabahoraho wishyura ku kwezi abona nabahoraho nishyura ku kwezi hanyuma noneho reka turebe ese ubundi buri ugiye kubahemba ubahemba nk'amafaranga umukozi umwe ku kwezi ni 35,000 urumva ko atari amafaranga make hanyuma iyo wasaruye reka tugaruke ku musaruro iyo wasaruye kandi mbere uhinga igice cya hektari kigeze gusarura miliyoni 11 ti rwose soko ryarampiriye icyo gihe kuri ubu ngubu iyo wasaruye mu cyumweru bushobora gusarura ngahe mu kwezi bushobora gusarura ngahe no kuvuga kuri hektari cyangwa se aho hose mpinga aha hose uhinga shobora gusarura tone 2 umunsi umwe iyo nasaruye ubwo bivuze ngo ubushobora gusarura miliyoni ariko ubu sindatangira gusarura yego ari kuba yagiye gusarura mba yagiye gusarura miliyoni 2 zaboneka buri munsi ko basaruye yego hanyuma Jacky wumva muri ubu buhinzi bwawe ni iki kintu wumva wishimira ushobora kuba bwarakugezeho byose ukesha umusaruro w'urusenda mu bintu numva nagezeho cyane cyane numva ko byanciye akajagari niko navuga akajagari ubwo nshatse kuvuga kwa ku navuga abakobwa ubundi tugira ingeso yo gukunda ibirori ubu ngo ushobora kumpamagara mu kirori gihenze ariko mfite urusenda rwarwaye sinaboneka hanyuma mu bintu nagezeho nageze ko njyewe naguze ubutaka igice cya hektari hanyuma nubakiye iwacu nagerageje no gutangirira barumuna banjye bari bakiri batoya bo hasi bariga ubu barasoje yego ndumva warageze kuri byinshi hanyuma Jacky reka wenda ngaruke nkubaza wumva uramutse ubashije kuba indashyikirwa ugahagarara intara y'uburasirazuba by'umwihariko nk'umwana w'umukobwa wumva ari iki wakora cyakangura urubyiruko njyewe mba numva bampaye nko gukurira urubyiruko ubaye indashyikirwa mu rubyiruko rukora ubuhinzi ikintu nababwira cyangwa se ikintu wakora gikangura urubyiruko ikintu cya mbere nabwira urubyiruko uyu munsi ntabwo tukiri rwa rubyiruko ruteze amaboko ababyeyi ntabwo tukiri rwa rubyiruko ruteze abasore nk'uko abantu benshi abakobwa benshi baba babizi ni ukuvuga ngo urubyiruko abakobwa bakwiye kureba hirya y'ejo bakareba imibereho yabo y'ejo ntabwo tukiri ba bakobwa bo gusokoza imisatsi ngo ibe myiza cyane gusa nta n'umuntu ndeba undusha umusatsi atari ukwirata ariko ni ukuvuga uwo musatsi ndemera nkawukorana ubuhinzi kubera yuko washyizemo akagofero kagashyiremo ariko ubundi turebe uko kaba kameze ati nta mukobwa undusha umusatsi atari ko ndemera nkambara akagofero nkajya mu buhinzi bwanjye numva rero abakobwa bakwiye kureba ejo hazaza cyangwa se urubyiruko muri rusange ntabwo ibintu byo gukora birahari ahubwo turacyafite gutega amaboko twagagerageje tukareba ejo hazaza hacu duce ufite uyu munsi ubashije kutwiyubakamo twagushyitse imbere yego hanyuma ni izihe nama wumva ugira urubyiruko muri rusange turimo kugenda tugana ku musozi w'ikiganiro cyacu yego inama nabagira ntabwo kuba ufite byinshi ari byo bikwita umuntu ukomeye ahubwo kuba ufite bikeya ushobora kwiyubahamo ukanabibyaza umusaruro ukabiha umwanya wawe wose udafite ikindi kintu ureba inyuma numva ari cyo kintu cyane cyane cyatugira abantu b'ejo hazaza bafite imbaraga yego
Yeah, reka tubibutse ko iki ni ikiganiro zahabu ya twese by'umwihariko nongera kwibutsa abafatanyabikorwa twa turi kumwe muri kino kiganiro. Twa turi kumwe n'intara y'Uburasirazuba, turi kumwe na Inside Magazine, turi kumwe na Snacks za Didos, tuba turi kumwe kandi na Magaze Sport Class. Turi kumwe kandi na Riaf ndetse tuba turi kumwe na World Relief. Reka mabwire rero ngo abo bose n'abafatanyabikorwa bacu kugira ngo ikiganiro cyacu kirusheho kugenda kibageraho ndetse n'amarushanwa arusheho kugenda neza by'umwihariko. Aho tumaze kuzenguruka turere tutari dukeya tugenda dukora byinshi bigiye bitandukanye tuganira n'urubyiruko. Jacky reka tugushimire cyane kuba witabiriye ikiganiro cyacu. Namwe ndabashimira kuba mwasuye. Reka rero dushimire cyane Yusuf ubana bagenda kuri kamera njye n'Imana na Jean Paul nkomeza kubabwira ko ino ari BTN TV kandi mbabwira ngo ibiganiro byacu birakomeza uyu munsi turi gashora yewe ejo tuzaba turimo kuganira n'urundi rubyiruko kugira ngo narwo mukomeze kugenda mureba ese koko batangire hehe bageze hehe ni hehe intumbero zabo zirimo kugenda zibaganisha n'Imana na Jean Paul kanshimira ekipe technique yose ya BTN TV mbabwira ngo mukomeze mukuru kire gahunda cyangwa se mukurikira ibiganiro BTN TV bategurira. Bye bye, ciao ciao, mukomeze kugira isha nihirwe mu byo mukora byose. Ciao. Sava wa makuru yawe neza mbagubena kuri stati ushyiraho posting ijana wambaye udupfukamunwa wajyanishije mbese waguze ikarito y'udupfukamunwa aho ngaho agapfukamunwa undi muntu wakazunyije ubanza sinzi kugira kwa mutima uvuga ngo ugura mu buso ungana nyine namabara yasubukuza akushatse kwamara cyane cyo wambaye uko bitamo kagenda nyine guterura kubonye nese nago buri wese afite ake kakaguze kwinzi nyine ndabaka uri kumva ubwabo kamugana gute bwo ayo mubigenza mu nambara kasi cyangwa bro nawe gatwa simbarahira wambarana na mukuru wawe ukambarana na musaza agapfukamunwa mwese mukatwambarana umuturara natwe bizwi n'iki kwambaraga na gapfukamunwa erega ntago ubuzaho yiriwe ntaguvuzeho yarari abo bari kumwe niyo mpamvu rero buri muntu wese bagomba kugira agapfukamunwa ke ikindi kandi si ukukagira gusa ugomba kukagira ukanakagira isuku ubu butumwa mubugejejweho na BTN TV.